Axel na Jojo bamaranye kuva 2018. Imyaka 3 bro. 3. Tuzambara amakoti ryari? Mu kwa gatandatu gutyo. Umusaza suko nagiye kuducika. Akundana cyane. Umuntu ushaka kujya kumukorera ibiboro by'amakawa kuko arabizi cyane. State. Ariko akavuga muri coffee shop cyangwa se ni ibiboro byiwe by'amakawa byo mu mirimo kuko Axel bivuga ko ubundi agiye ku bintu by'ibitangazamakuru agiye kwibamo akajya kwihingira. Yagiye kwihinga bari? Agiye kwihinga iki? Kawa. Agiye kwihinga ikawa. Ese koko bose ariko bivugishwa na Rutamu yaravuze ngo ugiye mu bworozi. Oya Rutamu? Oya Bob ngo wakumvisha se? None nakumvisha. Ati wakumvisha ute se? Atako se abo bana bari kukumva. Abantu batiki. Ati abantu se bari kuvuga iki? Ati ntatamubwira wenda. Nashaka kumwiba rimwe na rimwe. Tamubwira ati so pano ari umwana noneho yayikunze. Ngo reka da? Ngo ngo checking amomo. Ngo checking amomo. Arasa pano umuntu ata. Asa bagani reka tujye mu star. Umustar uzi utanga amafaranga atinganyira. Atiganyira. Oya super ariko nabo. Yego. Iyo mom. Gutya. Gifuza. Nako cyane. Ico agaragaramo. Mico afite iki? Ngo kudacuruza kwe. No. Oya. Mico afite ikintu. Cyuko nyina z'ibintu arenze we na Dani Vumbi. Bararenze. Ariko barenze mu buryo burekli bw'imyandikire bw'imiririmbire n'ibintu bakagira noneho n'ikintu cy'icyangiro. Nicyo nari abantu bari baramubuze ariko sabonye se uretse gatoya sabonye ko hari umuja mu mwitirira se kuri Facebook. Umujama nabonye avuga ibiboro bya ngongo byiki by'ipolitisi arwanya leta. Yego. Rero ni bari bagikurikiranye nimba atari we. Yarari Kigali. Yego. Yego. Shara ari Kigali pe. Kama kuntu mfite atarari Kigali. Twanahuraga ngi. Birayi boro byari byabeseriye. Shara cyane man. No gufungo byari kuzamo none. Eho. Yes, nanjye gusuzokurikiye JP Rwanda zere komeze neza cyane byo mu cyose. Bye bitandukanye amajyepfo y'amajyaruguru sozo n'igihe zuba nizere ko mumeze neza cyane. Imbere yanyu murabona ni Bogal man. Heruka gukora n'amabogal kera nyiga muri secondaire za 2021 nibwo narangije secondaire. So, yitwa Bob ni umunyamakuru tuye kuganira byinshi cyane. Tuye kuganira byinshi cyane. Uyu munsi tugiye gushyira hanze ukuri. Utakwemera ihangane wenda turogeshe agira iki ababare ariko nyine turabivuga. Bob neze bita makuru yawe fata micro mu ntoki. Jewe meze neza. Kutangiranye sumujinyi. Meze bite se big diploma. Umunyamakuru yagiye kubaza undi bimeze. Birababaza ni ikintu kigoranye mu buzima. Bro ngende bizi ni ikintu nzi kigoranye mu buzima. Ukujya kumubaza ikibazo yakimenye. Bimeze bite? Nipo. Meze neza. Umwaka mushya muhere. Noheli nziza. Urayemera sondi? Cyane. Urayemera Noheli? Bamwe nubwo bayemera abandi bakayihakana ariko ngenda yemera. Urayemera? Ubwo urantamiza. Bitwaye iki? Numva se. Bob ni umunyamakuru ukora kuri radio yitwa Imanzi? Radio ikoraho abahungu b'Imanzi gusa. Angaye Imana yaguhana. Gutese. Imanzi ni iki bro? Imanzi ni umuhungu utarasambana. Ntabwo urasambana na rimwe. Utinya Imana. Wakomaze gusambana kangahe? Bese none zo nasambana nyine gute? N'umukobwa. Ngiye rwose ngende Imanzi. Nayo mpamvu radio nyine yaduhaye icyizere. Radio yitwa Imanzi. Korwa n'abahungu b'Imanzi. Nawe uri Imanzi. Cyane. Okay. Umeze neza rero. Ko byemeye utabyemeye. Nago nabyo Imanzi bro. Imanzi z'abahungu. Witwa Bob. Cyane. Bob niwe muhungu usanga nk'ubu nyereka muri telefone yawe. Tujye muri WhatsApp. Nitubona message 5 zeruka zitari z'abakobwa. Unkubiti. Ndahita ngo igihumbi. Yego. Message 5. Ni amara arapininze. Axel number 1 in the game. Aline. Raisi. Oya.
Raisa Big Man oya Damuru bebe none se ubwo uri kumva okay reba reka nkwereke sibyo singuye umukobwa uwo ni umugore ntago ari umukobwa ni umugore dore umugore wawe sibyo dore singuye umukobwa si umugore wa Lionel Bamuyobe ariko ni umukobwa igikuru nuko ari umukobwa aya byo byorere bimeze bite ni poma nanjye ndabona umwaka ugiye kurangira urangiye gute n'umwaka ubundi umwaka urangiye meze neza uteye inda abakobwa bangahe nateye inda gute ndibanza umwaka urangiye arinjye munyamakuru usibye wenda nawe uri kumbaza ariko abanyamakuru benyine bari muri iki gihugu hari abandi bagiye babuze abandi ntabo umwaka urangiye fata ku mavuta mutagikorana fata tutagikorana ariko nkemera analize zafata ku mavuta uramwemera fata ngiye namwemera abo ntemera ni babandi bateye hajya bitwa abantu ko ba Peacemaker bazanye umusesenguzi babonye umuhungu yivumburiye akantu fata ngiye namwemera Peacemaker so we mupfiki Peacemaker nyine yinjire muri content y'abandi yahimbiye byari kubasawa ariko ntabwo mwemera kubera ikize ntabwo mwemera analize nyine we analize nemera nizafata ku mavuta afata ku mavuta umwemerera iki amavuta avuga twa tuntu ducukumbuye tw'inyuma ko mu bikari ubushatse kuvuga ko nabemera ko Bruce Melody afite abafana b'abakene ibyo bya Bruce Melody rero urumva Bruce Melody icyo nemera nuko yaba yarabonye ibihumbi 2,000 by'abamotari nta muntu wamurushije abafana benshi niyo abamotari 2,000 batazamo n'ubundi bose yaba Omale yaramukomye yaba Adekure yaramukomye yaba Korali do Kigali yarayikomye abantu bose mu bitaramo bimaze bese tubona ariko VIP abahera VIP aho se kukimwumva ko umuntu Raisa Big nimba tubanye waje kusapotinga kuki se numva ngiye nana abantu bavuga ngo baruke bari ku matempo y'ubuntu baramaze kuki bo batagiye ese kuki icyo cyizere mwege mutakigiribera mubyiyorere ibyo ngibyo babyiyorere kabisa naho ubundi analize zafata ubundi fata ni nk'igihe zinga 5 wamutangira ukavuga ati ndamwera fata cyambere cyo fata n'umwana mwiza mana oya uramuzi ku muntu babana nyine nyine ngiye ko umuntu utamuzi umuntu nyine ibyo nabyo ni ku muntu utamuzi afite kumwitiranya kuvuga ngo kumva vuga utu analyze iki n'iki akagira ngo umwana mu fata n'umwana mwiza no mu papa mwiza todo ikindi afatagira umutima ufasha man fatagira umutima ufasha ntari birye gatatu fata n'umukozi ibe planka ibe realite ariko fata ararenze nyine ni umukozi ni umuntu waha akazi kavuga uti byibura uyu muntu hari bukore ball zanjye kazigeza ku rundi rwego kane yanga amatiku nyine yanga amatiku kuba wamushyira mu tuntu tumucondanisha ariko biri serious never ikindi fata avugisha ukuri ntabwo wamubwira niba ikiko ari ikiko ni ikiko ishaka kukigira ifoka kandi ibyo bintu mu Rwanda usanga abantu benshi batabigira ukikora gifata ukakigorofanya ukakigira ifurusheti ukakigira umwuko fata wese ukameza gutya niyo mwamukorana ukamuzana ibintu by'ubusuru bahita gukatira ngo kanya direct ahita kubwiza ukuri mukaza kubicoca nyuma ariko yakubwije ukuri no bufata muri society yo mu Rwanda ni byiza uko tuza abanyarwanda man byagakwiye kuba ari byiza man yega byagakwiye kuba ari byiza ese kuki ntamuvuze nabi se ariko sikora umuntu wenyine mbonye utamuvuga neza no kutamuvuga nabi no ese muvugire kandi twarabanye n'ubu tukibana ntari birye bwose mva no kuri flash yarambwiye ati bro genda wubaka ibintu byawe nawe yego impande zagufasha wenda gafatwa showbiz yo mu Rwanda uribona gute showbiz ukora muri sport akenshi ariko ndabizi ko showbiz urayifite yose mu ntoki uyibona gute iri gukura mu buhe buryo kuba umwaka ushira abahanzi nyarwanda bafunzwe bazira ko baryamanye n'abana bafite munsi y'imyaka 18 ibyo nabyo biri muri showbiz iri gukura cyane
rega showbiz man ubundi igomba kuba irimo imyanda myinshi cyane, bamwe bafungwa, bamwe bakubitana, bamwe banywa amayoga bakabafata, iyo niyo show nyine, bamwe batwika bakabona amafaranga, bamwe babona udukontara twiza, bamwe birukanwa mu kazi, iyo niyo showbiz nyine. Nose amakuru yava yego, kandi ibyo byose biri ko bamwe bari kubafunga, bamwe bari gutera amata, bamwe bari kubona akazi keza, bamwe bari kwirukanwa mu tuzi. yego, then showbiz aho umbwira ngo ntabwo iri gukura ni he? iki ni ikihe kibazo? Iki kibazo ko gitangiye gukura ku mwaka, niba tubona abantu 4 cyangwa 5 bafunzwe kubera ko baryamanye n'abana bari munsi y'imyaka 18, nawe byakubona nanjye byambaho, singiye kuvuga ngo ntabwo byambaho, ni ibintu bibaho. Ni ikihe kibazo? Abakobwa barabuze ngiye rero ukamubwiza ukuri, kubera ko icyo kintu kitambaho. Yego, ntabwo byakubaho. Never. Kubera iki? Underage. Kubera iki? Happy. Ntabwo ari bwahure n'umukobwa akakubwira imyaka uhita wikanga. Never. Indangamuntu usobaza printing. Nta usibye ko nta navugana n'umwana wiga muri segonderi. Sibyo? Ntabwo mwavugana? Nyine nta kintu nyine nta kintu mwapanga. Yego. Ntabwo wakundana n'umwana wiga muri segonderi? Never. Kandi umwana wese wiga muri segonderi yaba afite 25, ngiye mufata nk'uwa 17. Urumva? Bitandukanye, niyo yaba afite 17 ariko yiga muri kaminuza, twavugana. Okay. Yego. Yiga muri kaminuza. Yego. Wiga segonderi ufite 25 ntitwavugana, wiga kaminuza ufite 17 twavugana. Okay. Urumva so ibyo bivuze iki rero? Bivuze ko abahungu nibo cyane bari kugwa muri ibi bishuko. Man, hari abamwe amayoga, hari abamwe biyobyabwenge, mu by'ukuri ni ibintu bibi. Wowe ubwawe nutikunda, itegeko ntabwo rizagukunda pe. Tube clear. Je niyo mpamvu nta n'uwo narengera, kuko ntawe niba ufunzwe kwanza ibyo bagukurikiranyeho ari byo batakubeshyera, aho ngaho naba nagukarabye. Ariko ufunzwe bakubeshyera, itegeko ntabwo rihora ubusa, kuko twagiye tubona abafunga baba wenda bitari byo, aba Davis bakabarekura. Yego. So nabafunzwe niba batari byo, itegeko rizabagira free. Niba ari byo koko babahana. Clear. Kevin Kadura muherutse se? Happy. Okay. Shaka de happy pe. Arize. Yes. Yaso indirimbo se nshyashya. Ntabwo muherutse pe. Ari gushaka amakuru ye. Ariyo yagiye. Oya, ndetse ko kuganguze kushaka amakuru muganira umubwire na heri nziza. Oya. N'ukuri. Ariyo. Oya. Ariko ari hanze. Kabe. Nasigiye kumuhamagara. Kabe se ahubwo ntabwo cyagera ni kanera. Asa muhamagara undi twumva uburyo bivuga. Numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. Bigi. Kuko amakuru mani menshi. Ibibazo byaravutse. Musengera abasore bo mu Rwanda. Oya. Oya siki. Titis. Man, yes we. Musengera abasore bo mu Rwanda. Wa mwana se ko yakuze basi hasigaye ari nabandi. Wa mwana wagize anniversaire. Usikagize anniversaire. Ino bigira icyo umubwira Shazi. Hariye twa Shazi yitwa Shazi. Shazi. Cyabaza bro. Shazi man. Aha. Cyakaza abafunga. Arabafunga wallahi ukahita uvuga ni jewe. Nawe wajyayo. Aya. Aranene wagufunga. Ntafunga gute se ntabanje kureba karanga mu. Asubu style yawe kugira ngo umenye imyaka y'umukobwa ubigenza gute. Wigahe? Turebe ahita. Cyane ko ngiye nyine urumva mba ntagiye no kumusambanya. Ako no guciringa mufite kuba wabonye ko ngiye n'inkwera gafanta. Yego rwose. Hasi ubuseke kimwana. Yefitira ryo. Kubi niyo yanjye. Urumva? So niyo mwamugiye guciringa we anywa amayoga. Bayamugurira
akayanywa aferi karangira ukinywera agafiesta kawe ugaciringa gataha cyane ariko shazi ikibazo shazi joyeux anniversaire bro harani wahagwa ntabwo nahagwa zina ntago ari kuzanya yari ngafite umugore man kandi ukiri imanzi mfite umugore man nyine ngiye ariko tuzashakana yari namaze gufata icyemezo umugore mufite umugore anarabiza ari courage base okay urumwe mu bantu bagira amakuru menshi ndabizi Axel Rugangura Sheri we bimeze bite uriya mukobwa bamaranye hafi imyaka ingahe wambwiye ko icyo kintu wambwiye ko uzambwiza ukuri Gangura man warabibonye se warabibonye inkuru warayibonye narayibonye inkuru uko wayibonye rwose uko wayibonye niyo uko wayibonye niko nayibonye oya niyo gute se ahantu sanze Axel Rugangura nawe ndahagusanga none se hano arahari sunguriya hasi tumusira muri parking gise ariko aranegereje ntago ari hano oya donko ikintu gihari ariko barakundana barakundana wow ushyiranze umenye ushyizanze umuceri oya none se ni nkuko urumva ni nkuko wenda n'abandi bakundana n'iki okay bamaranye igihe kingana gite niba ubyibuka Axel na Jojo bamaranye kuva 2018 wow imyaka 3 bro 3 tuzambara amakoti ryari mu kwa gatandatu gutyo umusaza suko nagiye kuducika akundana cyane visa man visa Axel yashatse uburyo ajya hanze yabibura ntabwo yabibura ariko yanabibura wapi gusa umukapa agiye kuducika man tubwiza ukuri oya biri serie pe none se ni n'amahofre menshi afite rwose yatuma agenda rwose muri magishatse ko afite nk'abakobwa 10 apana no apana amahofre hari nka ofre yo umuntu ushaka kujya kumukorera ibiboro by'amakawa kuko arabizi cyane state ariko akavuga muri coffee shop cyangwa se ni ibiboro byiwe by'amakawa byo mu mirimo kuko Axel bivuga ko ubundi agiye ku bintu by'itangazamakuru agiye kwibamo akajya kwihingira yagiye kwihinga bari agiye kwihinga iki kawa agiye kwihinga ikawa ese koko bose ariko bivugishwa na Rutamu yaravuze ngo ugiye mu bworozi oya Rutamu yega nirinjene bro Rutamu niyo yajya mu nkwavu byakuri injuga ze twebwe yanazitera n'inkwavu zikazumva Axel bagiye kwicuriza ikawa agiye itangazamakuru agiye kurivamo cyane mu myaka iri imbere kubera iki itangazamakuru abakapo bagiye kubona barabibona itangazamakuru so ntabwo ubona ko ryabaye umwanda se oya bikomeye cyane ariko hanjye ndaje ndivemo nawe wese ugiye gukora iki ugiye gucuruza iki yewe nawe urajya muri Kongo usange umukapo oya ngiye gucuruza ibirayi Nese Trump ndashaka kugura imirima za Musanze ujye ukwana na Trump Trump yageze ku rundi rwego ariko nayo uzamuka ndashaka kugura ibitingatinga nkajya nkagura imirima nkihingira kuko itangazamakuru bro nese ubu ngubu abantu Axel ntari bukwice kubera kubishizanza amabanga yahe yuko agiye ufite yabihakana se akunana Jojo none se nibanga man wabonye iriya caption se narayibonye iriya caption yaranyeshe magambo abiri man ubundi mu itangazamakuru twize yego ifoto ivuga nibyo na caption nyine iri short and you have to be short and precise sibyo wabonye na magambo abiri lifeline nyine ubitekereje hari ukuntu umuntu yandika Sheri nzagukunda ubuziraherezo umutima wanjye n'iki karabaye n'akadomo burakaravuga ubundi ariko muhungu aragenda ngo lifeline umurongo w'ubuzima uyawisemo nyine afite umurongo w'ubuzima bwe nimba arabonye na Jojo comment yateyeho yanditseho ngo udutima tubiri bishatse kuvuga pasika
oya ngo pa udutima tubiri ubwo nawe agiye kwiyongera umuntu bagiye kudusiga rero dusigaye yaragiye byakarabaye yaragiye ahubwo nuko tukiri kumubona ariko ntabwo ari vuba nyine birahari ko ntabwo ari vuba birahari ariko ntabwo ari vuba so dusubira muri showbiz nyarwanda aka kanya ninde muntu washimira nk'umuntu witwaye neza mu mwaka mu mitwikire se reka duhere mu mitwikire ni Brian DJ Brian hagakurikiraho nde mitwikire hagakurikiraho DJ Brian ifata umukonyine faka umukonyine manu zari mwe agahita agenda byorere hafi super manager ntabwo muraza kumvika numvaga umukonyine wando kwa Kibonke oya ndavuga super manager umukonyine muraza kumvika big agent uriya super manager no kujya kumubwira niwe muhanzi wenyine uri muri East Africa abandi bose nagara abahanzi super ari ku muntu te bro noneho kwa kundi hari ukuntu akohereza nk'akaririmbo noneho akahita anaguhamagara akagukubita freestyle ajya baka katapanda da ho super manager ho yo Bob ngo akumvisha se none nakumvisha atwakumvisha utese atako se abo bana bari kukumva abantu batiki abantu se bari kuvuga iki ntatamubwira wenda nashaka kumwiba rimwe na rimwe tamubwira ati super hano hari umwana noneho yayikunze ngo reka da ngo checking amomo super ni umuntu ata asabaganire reka tujye mu star umustar uzi utanga amafaranga atiganyira oya super ariko nabo iyo momo gutya igipfunsi ntabwo cyari igipfunsi hejuru ntabwo urakirenza super ntabwo yashyira nawe kubikuza kiba gifunze ni 5 n'amazero 5 yakirengereje nyine ari ku rundi rwego ari ku rwego rutari gusa n'abakapa banjye bakuru nzi ko ari nyine hejuru cyabyo rwose ariko usanga wese ubundi gutya saba sindwa bundi burayateye none se umuntu wese mujye kubona 5 none se 5 nabyo biyoga yamamaza ntabwo bigura 5 ese ari bwakigwe paspe ngeze mu inzoga kongera n'inyama ya sorry nayisaba man barumva rero umuhanzi suta man umukapo dufite mu Rwanda n'umwe yego ni Creme ariko byo sibyo yego twubaha abantu twemere abandi baza Creme yo mwavuganye abandi babyihingamo Creme yo mwavuganye nuwo undi noneho ureba ukavuga ati sha we ni nko kukama ikimasa undi donc ubu niwe wenyine ubundi uhari utanga ibiceri urumva na bad yarabitangaga ariko mwahuye ayo Creme ntabwo bisaba ko umuntu Creme ntabwo mwahurira ese siyo bani boss man ntabwo mwahuje urumva abahura n'abapampe bakuru kabaganiriza mwege mukaza mwonyuma ariko wakiriye byabaye yabana Creme kabisa hari utamwemera ni numva umuntu avuga ngo waya ngewe muri oya guse ntawe so niyo mukapo wigaragaza uhari kandi umwana mwiza yego so iki kukama ikimasa shani benshi we bakama ikimasa shani benshi harimo abo ba Melody hadi undi abandi bahanzi bafite amafaranga ni bande Melody reba nawe umuntu w'umunyamakuru wirirwa mu bahanzi ntabwo nakoze abantu bafite amafaranga ngo bamenye bahe King James ariko iyo mwavuganye bara King James iyo mwavuganye King James ntari binawe King James iyo mwavuganye King James rero nawe ariko ni gutya ni nka gutya oya aha
ubwo tumaze kwemeranya ko inyuma tubuze umuntu uri inyuma ya Clement. ubundi inyuma ya Clement umukapo wemera nawe aya papa rapi wapi bubu nawe ni gutya niyo wazanye nta eba nyine CEO ni umwe CEO no nimumva Kiss FM zamukinnye mukumva iyo manzi ndi kumuki mani none se tukininde anyway Rutura yasezeye yasezeye nyine agiye mu bindi cyangwa sanze numvisha ni nkuru ko nahari n'abandi bahari bagiye ku Kiss buriya nyine igihe cyayo kirarangiye radio ariko ubundi sigaye no mu Rwanda ni imwe radio Imanzi anyway bahemba neza byataye amafaranga muri guhembwa bayambwiye umugongo uracika aho Imanzi niyo radio nyine isigaye muri Kigali umubosi w'Imanzi ameze nka Clement man no we ni CEO uri hejuru Clement no nabo bari hasi ku biceri ariko byo barandahengana so umuhanzi uno mwaka waha igihembo ukavuga ati niwe wakoze neza kurusha hip hop biki byose ubiteranyije ninde umuhanzi wakoze neza ni hagati ya Kenison na Juno hagati ya Kenison na Juno nabyaba Bruce Melody nabyaba Meddy nabyabande ba ishi bara ariko ntago bakoze amahit ariko no mu gitaramo yishi ntago ayoboye kuko boss y'ibitaramo ni Bushari kuri stage ni Bushari niwe boss rwose ubu nta n'umuhanzi wategeka kumutumira muri arena kuko azajya bifata ibitaramo byabo Bushari abifata akabifata nuko hari ubihakana so akana ko ramuka kumana renze Bushari arenze njyabona indirimbo za zibaniza hari igihe usanga afitemo nk'ebyiri ziri hit kuri Trace Music ariko wowe ku ruhande rwawe ni Juno na Kenison yego wa Philippines bantu babyumve neza ari umuntu wavuze ngo umuhanzi ngo ntago ari nk'umukinnyi ashatse yaririmba cyangwa akabyihorera ariko twebwe dukora urutonde rw'umuntu wakoze neza n'undi byo umuhanzi twari twiteze ko wenda agiye kuba hit se agahita ukabona uyu mwaka bise bishira yego mwaka agiye gutangira tugezweho ra mwaka muri yaguma mu rugo ya kabiri igare oya Mico ntago ajya ava kuri hit bro Mico ukuntu ateye n'ubu yazaga kubita 3 songs yikurikira waye Mico akora indirimbo nziza ibitaramo nk'umunani byose bikaba ntagende igitaramo na kimwe Mico agaragaramo Mico afite ikintu ngo kudacuruza kwe no oya Mico afite ikintu cyuko nyina azi ibintu arenze we na Dani Vumbi bararenze ariko barenze mu buryo burekli bw'imyandikire bw'imiririmbire n'ibintu bakagira noneho n'ikintu cy'icyangiro nicyo nari ntegereje Mico abantu bavuze ngo afite icyangiro ntabwo afite igikombe urumva dufata urugero Mico arakugonga nta Mico se ko ari inshuti yanjye yazambaza ikiza kiraraguhamagaye ni ya mukobwa izi shari zitanga ni Jaja mufitanye gahunda Jaja burasa n'icyo ari kumbaza kamanze ndamwitaba mu kanya ariko kwishyuza bro nishyuza dore se kwandikira message man izo 10k nguzohereza hakirikana mu heaven ibereka abantu se baye oya mu heaven nta mana heaven ariko ngiye Jaja okay jana ngitikanye wa mukameraman yego bose gifite 10 to 10 so ya nuko nguko bimeze urumva couple yagose bimeze bite kimani yako cyabyihereje ngo bari bamaze iminsi baruhuza waruza hari abantu bari baramubuze sabonye se uretse gatoya sabonye ko hari umuja mu mwitirira se kuri Facebook umuja mu nabonye avuga ibiboro bya ngo byiki by'ipolitisi arwanya leta yego rero ni bari bagikurikiranye nimba atari we yarari Kigali yego shara ari Kigali pe ko amakuru mfite atari i Kigali twanahuraga biriya boro byari byabeseriye cyane man
no gufungwa byari kuzamo none aho uko nyine we yatanze report imbere yego bikanagenda neza nyine nakubwira itegeko ukuntu rimeze mu Rwanda ntabwo rikandamiza ntabwo rigupyinagaza uri umwere bo bareba ibimenyetso bakakurikirana ingingo zose bakubwira ati buretse gukora iki kintu runaka nabonye poste ariho poste mbi byataye umuntu wa poste ndaravuze kuri ibintu tunabireka Imana ishimwe kandi nta nubwo ari nawe ubwo Imana bamusanze bagasanga n'umwere Imana ishimwe cyane flari free ari kwikorera bisanzwe so yago rero man yago meze neza cyane nachariwe guturuka hakurya iri shikana haseka bakapo mwese mugiye kuduseka man yago man uko ari ngiye mu iPass dirayi wallahi uravugisha kuri mu iPass oya ntago na mu iPass nyine ariko nyine yago naramurembe nagenda yibere ubu ngubu mu bukwe uzabushinzwe iki bazampa kado y'umuntu wabahuje kata niba oye none se subizi mani nuza umuntu wagize participation okay ni natayiguha bizagenda gute nzamwirenza nzajya kuyifatira ngiye keke none ngiye mvuga ati keke nk'umuntu wabahuje ndayitwaye niba babihakana cari tera comment yago niba bihakana tera comment none se sibyo iyo keke twakora gatazi gutereta ari wamutereta oya ntabwo namutereteye ahubwo hari ukuntu huza abantu aha ari urumva big hari dufite kuba tutaziranye urumva ariko jajara gukeneye oya ntabyo mwihariko urumva nka hari ukuntu utaziranye n'umuntu ukaba ngiye tuzira ukaba intermediate ngiye tuzira nkaba intermediate nari meze gutya ngiye ndi hano ese rukangura nayo mu iPass oya waje kundemera se ngiye no bishaka ese aba diaspora bakura none se ngiye n'iki okay Bobo man umwe mu bantu nzi bazi kuganira bwa mbere ahantu twahuriye mu rusengero cyo gihe bwari gucyaba bonane twawe mu rusengero hano imbere ya CSS sikari bwa mbere twari duhuye ntabwo byibuka ndabizi imbere ya CSS gutya zigama utambitse gutya hirya urenze hirya gatoya oya ntabwo byibuka mwana ntabwo icyo gihe bwari gucyaba bonane zihari 2020 ku rusengero ntabwo nari ndi mu rusengero icyo gihe 20 nasije njye twamenye 2020 oya 2019 njyagaho 2019 icyo ndi kumwe na Ruvuyanga sibyo ndaza kubikwiye ntabwo ari njye mwana wabumvishe ntajya asenga bro kujya gusenga mvuga urusengero yewe gusenga none nimba ari n'ibintu nkora kurusha ibindi nabyo biba cyane nagira ngo iyi ngiyi episode ya mbere sibyo so ikintu cyari rero kuri no episode ya mbere yego nshaka kubwira abantu tukaba clear yego nshaka guhitura abanyamakuru ba siporo twagiye icyo kintu twakimbwiye abantu ba siporo abakuze yego harimo ikihe kibazo abakuze bashatse baduha umwanya ninde wo kwimya umwanya oya ntawe twima umwanya ariko nk'ibi bintu nimba rutura ari seriye yasezeye twagakwiye kubona abantu bakuze mu itangazamakuru bivanamo urugero ni benshi ntabwo na pointinga ngo mvuge ngo uyu nguyu ukuze muri bose cyane ni Jean Butoyi butoya ariko n'ubundi akureba bivana ubu ngubu nta hagihuriye n'abantu bo kuri mikoro kandi n'umukapo twemera utapfa kuvuga ngo avuye mu bintu gutyo abagomba kubanza agatraining abandi yego ari kubangamirwa kurimo ko abasaza barimo yego kuri mwe kuri ikibazo gihari ejo bundi umuntu yakibajije His Excellency avatse papa wacu kubona mu itangazamakuru buri muntu wese ari kuza akoramo ati saza yabuze nyine yamusubizanyije ubwenge bwinshi numva ngiye nk'umuntu wumva inyuma wabyumvisha avuga ati turaza kubiha umurongo kandi ubwo kubiha umurongo ni iki rigiye kuzajya rikorwa n'abantu baryize urumva so kandi abenshi banagafashe nta nubwo banaryize
ni ikibazo kuba wakora itangazamakuru utararyize si ikibazo ahubwo bitsikamira wa mwana wafashe minerivare ye akagiseka akajya East Africa akajya Mount Kenya akajya hehe akajya kujiga afite urupapuro rwaryo afite passion nta bushobozi afite icyo ni kimwe nta bushobozi afite ariko se big dufata urugero umwana yafata hari ababa badafite ubushobozi pe yego nawe ureba yafata nanjye mu bo twiganye yego n'abavuyemo bahita bigira kwicururiza inkweto mu mujyi urumva kuko wenda niyo passion yiba yashakaga urupapuro ariko se ibaze ntanjye noneho bifitiye ubushobozi bifitiye umwanya sibyo ariko ukinjira nk'ahantu mu gitangazamakuru runaka akaguca amazi reka nkwereke uzi ikintu tugiye gukora iyi topic ni topic iremereye sibyo reka tuzayigire ariyo tugira episode ya kane ubwo impamvu bibaye gutyo hari ibintu biba binyibukije ukagenda ukajya ahantu mana umuntu akakureba n'isese bikamwica kandi ukumva umuntu ntabwo tubyanze niba warize ICT niba warize computer science niba warize contact tuzakiganiraho so ariko ikintu gihari ni kimwe ubu ngubu nkorana n'umupeti wanjye bimita Basque urumva mene mukora neza radio yanyu ivugira ku 105 n'igice kimwe man radio ivuga neza niyo radio mbere ivuga neza muri Kigali yego no mu nkengero sindagera muri studio ngo ndebesha amaso yanjye biteye ubwoba ariko nzahagera ndebe urumva so dukora ikiganiro cyitwa icyokezo cy'imikino kuri Radio Imanzi buri wa mbere kugeza ku wa gatanu saa 2 n'igice kugera saa 4 tukanakubita match za Champions League na match za Premier League zose ubu ni igikombe cya Afrika ejo muri kimwe kandi turayikora kabisa okay so urumva rero umuntu ubungubu abantu bari kuvuga umupira se ntabahari twebwe duhari nimwe muhari ubu nitwe duhari abandi bogeza barashaje barashaje bavemo tujya duhuza imirongo n'andi maradiyo yego wasigare wowe nande njye na Basque ubu nitwe tugezweho mukore cyane harya platform zawe ni izihe Instagram yitwa Bob24 official no mpetse yitwa Basque official so mwadukurikirana na radio yacu 105 n'igice kimwe kuri Instagram ubundi ewan ukumva ukuntu twapfubuye comment mwaje gupfubura okay muri make muri abapfubuzi twaje gupfubura muri abapfubuzi twaje gupfubura muri abapfubuzi nyine hari ibintu byari byarapfubye twaje gupfubura nyine muri abapfubuzi byemeye ndashaka wumva ko kandi ibintu byari byarapfubye mwaje kubipfubura za match commentary none ko muri abapfubuzi nyine tuza kubipfubura nyine sura umupfubuzi we byari byarapfubye yego byakomeye aho nabipfubura babreka gushimira Noheli nziza mwaka mushya muhire Noheli nziza mwaka mushya muhire gira nk'abantu banga ubagera Noheli nziza umuntu wa mbere nuriya muntu uri pinned muri phone bebe wawe arya yitwa gute yitwa Queen Queen ndamubona hano ariko ni nakuma cyane kuyambara neza Queen urumva so bebe wanjye rero agire bari muri zanya urumva ubwo agira ibihe byiza cyane hakurya yibereye yego so bebe ari hehe state tu state yego muri boro yitwa gute state yitwa Iowa go maybe's bebe baba urumva so maru ibintu burimo byore hanyuma undi muntu nifuriza Noheli nziza yego n'uyu grand frère Rwangura na madame undi ni mama wanjye anyway wibuka gutakare bro wibuka gutakare ni saa 4 kubageza mu rugo saa 4 twe turi muri radio dufite ikiganiro nijoro
cya Noheli muraburi gutwika turi gutwika radio nijoro umva ndabona nashyizeho nanjye ntari ahubwo nawe unywera iki bro unywera iki oya usko nyine mu ndimo kwitegura mu kanya tugiye kujya guhimbaza Imana shato rwose Imana yagize neza so reka mushime Imana big ubwo tubonane nyine muri party ya kabiri party ya kabiri bibaye byiza yaba muri kino cyumweru cyane ndahari jewe so samsa asante